Ni ku munsi w'ejo nibwo mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge ahagana isa 8 z'amanywa umusore uri mu kigero cy'imyaka 22 y'amavuko yahawe akazi ko kujya kurohora umwana w'ihene wari ugiye gutwarwa n'amazi muri ruhurura yamazi maze akaza kwemererwa ko ari buhabwa amafaranga 2000 yishimwe gusa mbere yuko ajyamo akaba arahawe amafaranga 500 ibyaje kurangira aburi wirengero nk'uko bamwe mu babonye ahabwa aka kazi babidutangarije byagenze haje umuntu aramubwira ati hagwema gahene kanje kankuriremo ndaguha 2000 arangije yamuhaye avance ya 500 abonye aguyemo arimo kugenda asoma mapyisi nawa arajijisha se nkukuramo imyenda ngagiye kumukuramo yahise agenda tuburirenge tubyakiriye neza yari umuntu wacu nubwo tugiyemo gahinda ko twakora gabimwe ihene yari iri kumwe n'umwana wayo hanyuma akana kayo kirutse nyine kirutse kagwamo umugabo nyirazo niwe wavuze ati ninde wabasha gukuramo karakana kihene hanyuma nyine uwo aravuga ati nagakuramo ntago yarazi uko hareshya yagiyemo mujyagiye kugafata nyine tubona araruhamye aziyongera azamuka nyine birangira kuriye wenyine yumvaga kari hafi nago yarahazi kari harehare Polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe ubutabazi bwo mu mazi bakaba bakomeje kugenda biguru ntege kugira ngo bashobore kuba bashakisha umurambo wa nyakwigendera ngo ushobore kubakurwa muri aya mazi maze ajye gushyingurwa ibyatumye bamwe mu basore basanzwe bazwi muri Nyabugogo nk'abamarine bafata umwanzuro wo kwigira muri aya mazi bakajya kwishakira uyu murambo w'uyu nyakwigendera maze bakiva muri aya mazi bakaba bagize icyo badutangariza so ngenda manutse nshaka gutanga ubufasha bari bavuze ati ntabwo umuntu avamo kuko ntabwo ngo bari bwamone ndavuga nti ngereka ntango ubufasha ndamanutse nabandi bagenzi banje noze mfukumyo ndamubura mbo ndacubira maze gucubira mu gukora ku musenyi nibwo umuntu mise mwumva ntangira kumushidika yongera ngo nicyenda cyafashemo mise ncubira byanyabyo mpeta noga mpagaze nibwo umuntu mise mwumva mu maguru ndamuranga muri bagenzi banje eh yari yapfuye savuga ngo ndamwumvisha eh bagenze banje njye mba ndacubiyemo bamufasha kenda ninje mufasha kenda duhita turatabaza abantu bagenzi bacu bari bari nyuma yacu turamukura twese duhita tumuzana hariye ariko wabonaga ko ahantu yarari rwose ntago hari mu kinogo hasi nkiho ahambere mwumviye eh hari mu kinogo kabisa kintu kiriho twari turi hano mu buryo bwo gutabara ariko dushima Imana yuko bashije kuboneka nubwo atakiri mu mwuka wabazi nk'abaturage baba barangaha bose ko tubizi ko agwamo hari hari abantu ubu tuvuge ko nta muntu n'umwe uzi koga mu bantu bari bari hano ku buryo bashobora kuba banamutaba yakiri umuntu muzima naza kuba twasanze abantu bahari bahari ari benshi barenga 2000 tukahagera abantu bahagaze bari kurebera gusa dutanze ubutabazi ariko habayeho gutinda yo habatabaho gutinda babamukuyemo akiri muzima twebwe icyo dushimira witeka no ku muntu wacu avuyemo usibye yuko avuyemo yavuye mu mwuka w'abazima ibwa ubutabazi bwaje butinze nuko tuje tugafata icyemezo na polisi yari yatubwiye ko tugomba kuba turetse kujyamo nitwe twifatiye umwanzuro uwa mbere yatsinze polisi gatoya ajyamo waramubura amubuza ariko turabati natwe nk'abantu dushoboye kuba duturiye inzuzi twarigeze nko kuba twoga mwaza tukikoranya tukareba uburyo ki twashaka mwuriya muntu twe twifatiye umwanzuro ku bwacu tumanuka aho tubati dutabare wa mugenzi wacu hari igihe yari yatwegeje yari yatubwiye ko tutagomba kujyamo ngo dutegereze hari ubutabazi bahamagaje bw'ibanze ubwo urukumva si ubw'ibanze nyine ubw'ibanze ni ubwa mbere bwananiwe twebwe tuje mu nyuma turavuga ati ku mutima wacu reka dutabare umuntu kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru imyirondoro ya nyakwigendera yari itari yamenyekana gusa bamwe bakavuga ko bari bamuzi asanzwe yicururiza inzuma ndetse n'uwamuhaye aka kazi ko kujya kurohora uyu mwana w'ihene nawe akaba yahise akuramo ake karenge akigendera Remi Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge abura umuntu amuri imbere araje aramwuriye koko abashofe niba banyweye amayoga banyweye amatabi kuki bajya mu muhanda koko kugira ngo bice abantu ubwo si tabi gusa irenze no kubitabi amayezi ibyo mu nda ibyo mu mutwe byose byasohotse
Iyi manuka yabayagana ku isaha 4 n'igice bishira saa 5 z'amanywa kuri uyu wa mbere ubwo iyi modoka yikamya arivuye Nyabugogo yerekeje Karuruma yagera mu murenge wa Gatsata hazwi nko kubigega igahita ihubirana n'umunyonzi iramukandagira imuca hejuru kuri ubwo ahita ava kuri isi ya Rurema ubwo twahageraga gahinda kari kose ku baturage babonye iyi mpanuka ngo kuko umushoferi arutwaye iyi modoka babonaga yari afite isindwe ari nacyo baheraho basaba ko polisi yakagombye kuzajya ifata abashoferi banyoye bakamburwa burundu impushya zo gutwara ibinyabiziga ngo dore ko aricyo gitiza umurinda hanini impanuka za hato na hato nyine nta modoka iturutse Nyabugogo izijyara Karuruma n'umunyonzi yarari imbere yayo kandi umunyonzi we ntabwo yagendaga nabi yaje amwegekaho iriya modoka kwa umunyonzi nta no guhungira yari afite birangira ikirenge kigari kuko yihutaga ikirenge kigari gikoze kuri borodire birangira subiye inyuma agwa mu ipine y'inyuma ipine y'inyuma niyo byarangiye mufashe muri mu makosa no mu shoferi w'imodoka mvaye ibi bintu birababaje birababaje cyane ariko urumva ko abashoferi bahohotera n'abantu bo ku binyabiziga bitoye ariko ngewe icyo navuga cyo aba bantu bibikamyo binini kuntu nkunze kubibona batwara imodoka nabi bazamara n'abantu rwose ibintu birababaje bakwiye kubakorera andi mahugurwa ntabwo ibi bintu bihagije mbonye nyine imodoka yaje imusanga umunyonzi aba yari yiparikiye n'igare rye yaramutikuye nyine nuko umutwe dore ubwonko burasandaye mu muhanda ni umushoferi ahubwo wamunyereka njyewe nuko nambaraga nabona namutimbagura nanjye nabura umuntu amuri imbere araje aramwuriye koko abashoferi niba banyweye amayoga banyweye amatabi kuki bajya mu muhanda koko kugira ngo bice abantu ubwo si tabi gusa irenze no kubitabi amayezi ibyo mu nda ibyo mu mutwe byose byasohotse ahubwo mwebwe mutukorera ubuvugizi nk'umuntu usagariye umuntu amusanze aho ahagaze akamwica niki bakorera nk'uwo mushoferi nta nubwo bamwerekana ngo tubyibuze umuntu amenye n'uwamwiciye kuki ubundi bahita bamuhisha n'aba bagufi y'abajya babaha agaciro nk'uyu muntu wagonze uyu nguyu perime bakayimwambura kuko urumva ko atari ibintu byamutunguye n'afite ibyamukoresha aya mu magambo mu bantu bose maze kumva ngo yakanyweye iyi mpanuka aje kongera gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda SSP irererene aho yagize ati ni mpanuka yabaye saa sita n'iminota 27 ibera nyine mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gatsata mu kagari ka Karuruma umudugudu wa Kumuyani Mercedes Benz yavaga Nyabugogo igana Nyacyonga ikamyo igeze nko munsi y'ibigega igonga umunyegare wari uri imbere yayo iyo kamyo iyo Mercedes Benz ifite purake ya AE 1900 Q yari itwaye n'uwitwaye Imana Anastase yagonze uwo munyegare mu munyonzi witwa Imana Jean Damascene ubwo yamuturutse inyuma kubera ko bari bari mu cyerekezo kimwe ahita apfa umunyegare yahise apfa umurambo woherezwa Kacyiru muri Rwanda Forensic Institute naho umushoferi afungiye kuri police station ya Gatsata ubwo twakoraga iyi nkuru umurambo wari wamaze kujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro kugira ngo habe hashakishwa umuryango wa nyakwigendera abe yashyingurwa mu gihe umushoferi wari utwaye ino kamyo we yari yakuye make karenge akomeje guhigwa bukware na polisi bifite mu nshingano impanuka nk'izi zikomeje kuba muri uyu muhanda mu gihe mu masaha y'umugoroba polisi ifata abatwaye ibinyabiziga ikabasuzuma ko banyoye ibisindisha ari nacyo cyifuzo cy'abaturage ko iki gikorwa cyazajya gikorwa no mu masaha yo kumanywa kuko hari benshi bitwikira amasaha y'amanywa bagatwara banyoye BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.
Raporo yakozwe n'ubuyobozi bw'umurenge wa Karangazi ndetse BTN TV ifitiye fotokopi igaragaza ko uwitwa Gatare Jacques yagombaga kwishyura 700,000 uwitwa Kwizera Spirie nyuma y'uko ngo inkaze zimwoneye ibigori bye, ariko uyu muturage akomeza kuvuga ko aho kugira ngo yubahirize ibyemejwe n'ubuyobozi bw'umurenge ahubwo ngo amubwira ko ntaho ashobora kumurega. Noneshejwe n'umugabo witwa Gatare akaba ari imijyanama y'akarere kakaba ari n'umuyobozi w'ikigo ngo ni Aldimaster. Gatare uwo yaranyoneshirije bwa mbere muhimbabazi, ubwa kabiri inka zirongera ziranyonera bikabije, Gatare eshanu hose zinyuramo ibigori zirabirimbaguza. Gatare araza noneho arambwira ati rero njye ndihutangiye ku kigo, ariko noneho umuyobozi naza akabiha agaciro njyewe turumvikana. Kugeza ubwo umuyobozi yaje amuhamagaye Gatare arambwira ngo adampe 100,000 gusa. Mbwiye Gatare ubwoni bwanjye bugaragara ko nkubaye n'imbabazi nibura ampa nka 1,000,000 n'igice. Gatare ambwira ko atanga 100,000 bitangombwa nkazakoresha imbaraga zawe agakoresha izi. Guhera ubwo Gatare yampinduye ko tugomba guhangana mu byo kuburana, kuko yambwiye ati njye nkorera mu mujyanama y'akarere, njyewe aho uzajya hose nzaba ndiyo. Akomeza avuga ko bukeye bwaho inka z'uwitwa Muvara nazo ngo zafatiwe muri uyu murima w'ibigori ziri kubyona, ndetse ngo zigashyikirizwa n'inzego z'ubuyobozi, ariko nabwo ngo ntacyo yigeze afashwa. Ibyo mu gihe nyine mu gihirahiro nibwo uwitwa Muvara inka ze zongeye zijya kona zona, noneho ibigori zibitsinsuza izo nka zageze ku murenge. Komanda avuze ngo zigende zijye ku murenge bazica amande kandi azarihe n'ubwone. Nagiye kumva numva inka bazitanze zasubiye mu maboko ya nyirazo, njyewe ntacyo nigeze mbona. Mu gushaka kumenya impamvu aba bamwoneshereza ndetse bagategerwa n'ubuyobozi kuba bamuha indishyi ariko ntibabikore, twavugishije uyu nguyu witwa Gatare maze ku murongo wa telefone atubwira ko inka ze zitigeze zonera uyu muturage. Ntabwo njye nigeze mwoneshereza, ntabyo nemeye, niba ubuyobozi bwarabemeje ubwo nanjye inkiko zizabimbaza. Ibi nibyo bituma uyu muhinzi akomeza kugira impungenge ndetse akanakeka ko impamvu ikibazo cye gikomeza kudindira ari uko yoneshejwe n'abifite. Igituma bidindizwa ndabona ahubwo nonyoneshejwe n'abanyamafaranga cyangwa se n'abantu bafite uko bari, akaba ngomba kuba nsa nk'aho mpanganye n'ubuyobozi. Ibyo guhangana n'ubuyobozi, ndi umuntu utuye nko mu ishyamba kandi naraje nshaka guhinga nkabona nanjye n'ubuzima bwanjye bugomba kuhaburira. Kugeza ubu bakaba bambwira ko njyewe ubwanjye ndetse ubwanjye naho ndi nshobora kwibwiriza nkanimuka kubera imbaraga bafite. Icyifuzo ni uko narenganurwa n'ubuyobozi bwisumbuye ku bw'ibanze bwa burimo kugaragara ko budashaka kundenganura. Ibi byatumye tuvugisha umuyobozi w'aka karere ka Nyagatare maze adutangariza ko ikibazo cy'uyu muturage bacyakiriye ndetse kiri gukurikiranwa. Gusa nanone ngo bimwe mu byatumye uyu muturage yoneshezwa ngo hari amakimbirane asanzwe afitanye n'uyu Muvara avuga ko yamwoneshereje. Yagaragarije ubuyobozi ko yoneshejwe na Mubara, nawe ubuyobozi bwohereza agonome hari uburyo iyo umuntu yoneshereje undi imyaka bibarwa. Mubara ntabwo yari ahari, hari abakozi be, arahamagarwa umunsi kwa mbere nibwo agomba kwitaba ku buyobozi kugira ngo arebe uburyo icyo kibazo cyateje gikemuka. Nk'ubuyobozi rero mu by'ukuri ni inshingano yacu kugira ngo tubajye hagati dukemure iki kibazo cy'ubwonde, ariko dukemure n'icyo kibazo cy'imibanire. Akaba ariyo mpamvu bose bahamagara ku murenge kugira ngo baze ikibazo gikemuke. Naho ikigendanye n'uyu muturage wategetswe n'ubuyobozi bw'umurenge kwishyura uyu muhinzi ndetse ntabikore, ndetse akanamubwira ko ngo ari umuyobozi mu karere, yavuze ko iki kibazo cyo atarakizi, ariko atwemerera ko ngo uyu muturage batamufite nk'umukozi w'akarere, bityo ngo iki kibazo nacyo bagiye kugikurikirana. Gatare Jacques ntabwo ari umuyobozi mu karere, ntabwo umuzi, ariko navuga icyo ngicyo cyo kigomba ko wenda nk'ikibazo cyabarindiriye wenda nta yindi. Ariko mu bayobozi bo mu karere ubwo nta muntu numva witwa Gatare Jacques urimo, ubwo mu nzego zose ziri ku rwego rw'akarere Gatare Jacques n'uba urimo. Ubwo rero tukaba nacyo tubaga tugikurikirana turebe nacyo gikemukire hamwe n'ikindi kugira ngo situyane mu mucyo w'icyo atarengana. Uyu muhinzi wavuga ko atari ubwa mbere aba bagabo bamwoneshereje imyaka ye, ndetse kuri ubu akavuga ko ngo bakomeje no kumutera ubwoba mu gihe akomeje kwibaza aho azakura amafaranga yo kwishyura, dore ko ngo ibyo aba yarakoresheje muri ubu buhinzi akenshi ngo aba yarabifashe nk'inguzanyo. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV.
mu karere ka Nyagatare.